Muraho neza mwongeye kwirirwa nyandiko kubw'Imana Jean Claude nk'ibisanzwe. Iyi ni SF Media TV. Nkuko bisanzwe dusanzwe tuganira ku mateka, uyu munsi ndashaka kuganiriza ku mateka y'akarere ka Bugesera. Akarere ka Bugesera gaherereye mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda, kakaba gahana imbibi n'akarere ka Kicukiro, akarere ka Rwamagana na Repubulika y'u Burundi mu majyepfo. Umurwa mukuru w'aka karere cyangwa se icyo twakwita umujyi w'aka karere ni Nyamata. Ubuso bw'aka karere bukaba bungana n'igihumbi na 248 kilometero kare, bituma kaba kamwe mu turere dufite ubuso bunini mu gihugu. Umubare w'abaturage batuye akarere ka Bugesera nk'uko imibare ibigaragaza, mu mwaka wa 2022 akarere ka Bugesera gatuwe n'abaturage barenga 450. Abagore nibo benshi ugereranyije n'abagabo. Abaturage batuye cyane cyane mu mirenge yegereye Kigali nka Ntarama, Nyamata na Ririma. Bugesera ni akarere gafite imisozi mito n'ibibaya byinshi, gatuwe n'ubutumburuke buri hagati y'1300 kugeza ku 1600 metero. Kagaragaramo ibibaya byinshi nka Cyohoha, Rweru, Gashanga n'utundi duto duto. Kagira ikirere cy'ubushyuhe gikunze kugaragazamo mu bihe byashize. Aha niho byakundaga kwibasira amateka y'akarere ka Bugesera mu gihe cy'abami. Bugesera cyari ubwami bwigenga mbere yo kwinjizwa mu Rwanda. Yari izwi nk'Ubugesera, bugategekwa n'abami bayo, cyane cyane umwami Ntare uzwi mu mateka y'u Rwanda nk'uwarwanyije ibitero by'ubwami bw'u Rwanda. Mbere y'uko u Rwanda rugira imipaka ihamye nk'uko tugize ubu, habagaho ubwami bwigenga harimo Bugesera, Gisaka, Bwanacyambwe, Ndorwa, Bumbogo, Rukoma n'iyindi. Ubugesera bwari ubwami butuye neza, butekanye kandi bufite igisirikare gikomeye, by'umwihariko mu majyaruguru y'ikiyaga cya Rweru n'ikiyaga cya Cyohoha. Bwagengwaga n'umwami wigenga, butagengwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Hari amahame, imigenzo n'imigenurano bwihariye. Abami bagiye bategeka Ubugesera. Abami b'Ubugesera bazwi harimo Ntare wa mbere, afatwa nk'intwari yagaragaje ubutwari bwo kurinda igihugu cye n'abaturage. Hakabamo Ntare wa gatatu Rugamba. Uyu ni umwe mu bategetsi b'ubwami bwa Bugesera bamenyekanye kubera ubukaka n'ubuhanga mu ntambara. Ubugesera bwigeze gukomera ku buryo bwaciye umupaka w'u Rwanda, banabuza abami barwo kwambuka agace kabutandukanya n'ubundi bwami. Abami b'Ubugesera bari bazwiho gukomera ku muco, kutivanga n'ubwami bw'abandi no kugira igisirikare gikomeye. Ubwami bw'u Rwanda bwagiye bushaka kwagura imipaka, bwigarurira ubwami bw'ubuturanyi harimo na Bugesera. Mu ntambara zagiye zibaho, Ubugesera bwatsindaga kenshi kubera imyitozo n'uburere bw'ingabo zabwo. U Rwanda rwagiye rugerageza inshuro nyinshi kwigarurira ubwami bw'Ubugesera, kugeza igihe habayeho uburiganya bwo kwinjiza abantu b'Abanyarwanda mu buyobozi bwa Bugesera. Baragenda babyarana n'abakobwa babo, bazana igitekerezo cy'uko bashobora guhanganisha ubutegetsi bwo hejuru. Byagejejeho bamwe mu bayobozi b'Ubugesera batangiye gushidikanya ku bwigenge bwabo nk'uburyo bwo gutuma bugwa mu maboko y'u Rwanda. Imbogamizi Ubugesera bwagiye buhura nazo mu gihe cyo kugwa: ubusumbane bw'imbaraga za gisirikare. Ingabo z'u Rwanda zari zimaze gukomera cyane, kudahuza mu buyobozi bw'Abagesera, aho bamwe bari batangiye kugendera ku nyungu zabo. Ibiza n'amapfa. Hari ibihe bikomeye by'amapfa n'indwara byabaye mu karere ka Bugesera, byagize ingaruka ku bukungu n'abaturage. Uko Bugesera bwaje kwinjira mu Rwanda, ubutegetsi bw'u Rwanda bwabanje kohereza abategetsi bagerageza guhuza abaturage binyuze mu mibanire, barongora abakobwa, bagira inshuti n'imiryango. Ibi byaje gutuma Abagesera batangira kwakira ubuyobozi bushya nk'aho ari ibisanzwe. Mu by'ukuri Bugesera ntibwatsinzwe mu ntambara nk'izindi, ahubwo bwinjiye mu Rwanda binyuze mu mitegekere y'ubwenge n'uruhare rw'umuco w'ubushuti no gushyigikirana. Ubu bwenge nibwo bwatumye u Rwanda rugira ubuso bunini, ariko kandi runagira umuco uhuje uturere twinshi. Umwihariko w'ubutegetsi bwa Bugesera: Bugesera bwari bufite intebe y'ubwami cyangwa ireme ry'ubwami ryari irugunga. Hakunzwe kuvugwa ko ari Nyamata na Ririma. Imigenzo yihariye y'ibwami nk'imanza zaburanishwaga n'abiru, imihango y'abami itandukanye y'u Rwanda, ubukungu bujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Cyari igihugu gikize cyane ku matungo, ubuki n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Bugesera ni akarere gafite amateka akomeye atagomba kwibagirana. Abami bo mu Bugesera bagize uruhare runini mu kurengera ubwigenge bwabo kugeza igihe n'ubushobozi bwo guhangana bwarangiye. Imitekerereze y'ubutegetsi bushingiye ku muco no ku bwenge, si intwaro gusa, byari ingenzi mu mateka y'u Rwanda. Amazina n'imiryango yamenyekanye cyane muri Bugesera ya kera
Imiryango yari mu Bugesera yaranzwe n'ubuyobozi, ubworozi, ubushakashatsi bw'ikirenga, ubuvuzi gakondo ndetse n'ubuhanzi. Dore imwe muri iyo miryango: aba mbere ni Abatsobe, bari imiryango ikomeye mu buvuzi gakondo, ubuhinzi n'amategeko y'ubutabera. Bizeraga imbaraga z'imiryango yabo kurusha imbaraga z'abanyamahanga. Aba kabiri ni Abega, bagaragaraga mu miryango ya cyami mu Rwanda, ariko hari igice cyabo cyakomokaga mu Bugesera mbere y'uko bujya ku Rwanda. Aba gatatu ni Abasinga, abantu bakomoka kuri uyu muryango bari bazwiho gukomera ku ndangagaciro z'ubunyangamugayo, bagaragaraga nk'inkoramutima z'abami ba Bugesera. Aba kane ni Abanyiginya, ubwo bazwi nk'abami b'u Rwanda, hari igice cyabo cyakomokaga mu Bugesera, aho bamwe bavugaga ko bavukanye n'imiryango ya Bugesera. Aba gatanu ni Abatsikamira, uyu ni umuryango wa gisirikare mu Bugesera ufite amateka mu guhangana n'ibitero. Bagaragaraga mu birindiro by'ubwami, bakoreshwaga nk'abarinzi b'ikirenga. Aba gatandatu ni Abasita, bari abapfumu b'abanyamihango, bazi gucura imihango y'ibwami n'iy'abami. Bari bazwiho kugenzura inyamaswa, gutambagiza izina ry'ibwami n'ibirango by'ingoma. Hari n'imiryango mito mito nk'Abatutsi b'i Bwanacyambwe, Abamunyanga, Abazirankende n'abandi bashobora kuba barindijwe mu Bugesera mu buryo bwo gukwirakwiza ubwoko. Imiziro n'imiziririzo yo mu Bugesera bwa kera: umwami ntiyategekwaga kurya, ahubwo amahunguro y'ibishyimbo biseye byafatwaga nk'umugayo ku mwami. Umwami ntiyarenzaga umutaru w'inka abiri igihe cyose atambagira rubanda, byafatwaga nk'uburangare. Umwami ntiyanyaga isambu atabanje gusengera ku ishyamba ryera ryitwaga ibanga rya Rugunga. Imiziro y'abaturage: umugore ntiyanywaga amata igihe afite imihango, byafatwaga nk'igitutsi ku bworozi. Umugabo ntiyajyaga mu murima atavuganye n'inka, byafatwaga nk'ikizira ku bworozi cyangwa ku musaruro. Abana b'abahungu ntibajyaga kwita ku nkoko, byafatwaga nk'umurimo w'abagore gusa. Mu gihe cy'ubukoloni, Ababiligi bageze mu Bugesera mu ntangiriro z'umwaka w'1900. Nyuma yo gufata ubutegetsi bw'u Rwanda, bageze mu Bugesera batangazwa n'uko ari agace kataratera imbere cyane mu bikorwa bya gisirimu, ariko karimo ubwami bwahoze bukomeye cyane. Bonyemo igice cyagizwe nk'ikibanza cy'ubutegetsi bushingiye ku buhinzi n'ubworozi, ariko gifite ibibazo bikomeye by'ikirere, harimo amapfa, imiyaga, indwara ziterwa n'inyamaswa. Hahise hakurikiraho gahunda yo gutuza abaturage. Mu mwaka w'1930 kugeza mu mwaka w'1960, Ababiligi batangiye gahunda yo gutuza abaturage baturutse mu tundi duce nka Byumba, Ruhengeri na Gisenyi, kubaka amashuri y'abihaye Imana nka École des Frères i Nyamata, kubaka ibitaro n'ibindi bigo by'ubuvuzi, guca umuco w'ubwami no gushyiraho ba sous-chef bahabwaga amabwiriza n'Ababiligi. Ibi byatumye umuco w'akarere ka Bugesera ugenda usibangana. Abenshi batangira kwivanga n'abandi baturutse impande n'impande. Abakoloni bazanye abamisiyoneri b'abapadiri bubaka za kiliziya ya Nyamata. Aha niho habereye ibikorwa byo guhindura imyemerere, gusenya imigenzo gakondo no guhindura ibitekerezo by'abaturage ku mateka yabo. Bugesera ubu ni akarere k'icyerekezo. Ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera ni imwe mu mishinga minini y'iterambere ry'u Rwanda rufite ubu. Niho hazajya hahingukira indege mpuzamahanga nini kurusha izisanzwe zihingukira i Kanombe. Icyo kibuga kiri kubakwa Ririma, kizateza imbere ubucuruzi, ubukerarugendo n'ubuhahirane. Umujyi wa Nyamata nk'umujyi mushya w'icyerekezo. Nyamata iri kubakwa nk'umujyi ukomeye ushobora kwihaza muri byose, harimo kubakwa amashuri, ibitaro, inganda n'imihanda mishya. Ubuhinzi n'ubworozi bwa kijyambere, harimo abahinga umuceri, ibigori, urutoki, imboga n'imbuto. Abaturage barimo kwitabira ubuhinzi bugezweho n'ubuhinzi butanga umusaruro mwinshi. Bugesera ni akarere kagaragaza ubuhanga imiryango ya kera bwubatse ku mateka y'u Rwanda. Bugesera ni akarere kagaragaza ko amateka mabi yahinduka isoko y'icyizere, kandi ni agace kerekana ko igice cyari cyaribagiranye cyabaye icyerekezo cy'iterambere. Bugesera si akarere gusa, ahubwo ni inkuru y'amateka yo kuva ku bwami bwigenga, ibihe by'ubukoloni kugeza ku ndoto y'iterambere rishingiye ku baturage ubwabo. Ngayo ngukorera amateka y'akarere ka Bugesera. Wakora subscribe, like na share, ukandika muri comment akarere twazakuganirizaho ubutaha. Yemwe abanaga muri no nkuru nitwa Kubwimana Jean Claude nk'ibisanzwe. Iyi ni SF Media TV. Stay on touch, ndabakunda.